Abaroma ibice bitatu, turasoma kuva ku murongo wa 21 tugeze ku murongo wa 31. Abaroma ibice bitatu, umurongo wa 21 kugera kwa 31, twiga ku ngingo yacu yo gutsindishirizwa. Mureke dusome. Ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamye. Niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwahitiye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ubwo Imana yabyihanganiraga. Kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo ngo ibikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu. None se twakwirata iki? Ntacyo. N'ayahe mategeko yabitubujije? N'ay'imirimo? Reka da, ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera, kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera atari imirimo itegetswe n'amategeko. Mbese Imana ni iy'Abayuda bonyine? Si iy'abanyamahanga nabo? Ye, ni iy'abanyamahanga nabo. Kandi ubwo Imana ari imwe, izatsindishiriza abakebwe kubwo kwizera, n'abatakebwe nabo izabatsindishiriza kubwo kwizera. Mbese none duhinduza ubusa amategeko kwizera ntibikabeho, ahubwo turayakomeza. Bavandimwe, ndashima Imana yuko impaye ubuntu bwo kugira ngo twongere rwose kuganira ku ngingo ivuga ku gutsindishirizwa cyangwa se uburyo Imana igira abantu intungane. Iki ni ikintu bavandimwe cyo kwitondera uko tucyumva, kuko ni ikintu umuntu yumva nabi akabayobye inzira y'agakiza, maze yacyumva neza Umwuka Wera yakimuhishurira akamuha kwizera, akaba rwose ahindutse umwana w'Imana, agahabwa ubugingo buhoraho, akazabana nayo by'iteka. Rero ndinginga umwami kugira ngo rwose ubwo tuba turi kwiga kuri ingingo yo gutsindishirizwa, ahari ntihagire uwo muri twe wicara ngo yashyuminge yuko ibintu yamaze kubyumva cyangwa se yamaze kubimenya. Ahubwo bavandimwe, twongere abizera tugire umunezero, tunezererwe ibya Kristo, iby'uburyo yaje kudupfira. Ariko kandi abatizera nabo, ndasaba umwami kugira ngo wowe utizera waba uri kuri iyi platform turi kwigiraho uyu munsi, kugira ngo umwami rwose akugirire ubuntu, aguhe guhishurirwa iby'ubwiru bw'ijambo ryiwe, maze nawe ube umuragwa, ube rwose umuraganwa n'abaragwa ibyasezeranijwe abera. Rero ndagira ngo tuze gutangira tureba kuri iyi ngingo yacu yo gutsindishirizwa. Ubusanzwe tuvuze gutsindishirizwa ni igikorwa umuntu akorerwa, ariko si umuntu uwo ari we wese. Ni umuntu wari ufite urubanza rumushinja, maze hakagaragara uburyo yagirwamo umwere. Ni ukuvuga ngo umuntu ushinjwa cyangwa se uri mu rubanza ashobora gutsindishirizwa n'uko agizwe umwere, cyangwa se n'uburyo yahanagurwaho ibyaha bye, ibyo yakurikiranwagaho, akababarirwa, agakira, ntagomeze kugibwaho iteka rizacirwa ku bafite ibyaha nk'ibyo ngibyo koko yabazwaga. Rero tubona rwose iri jambo nyine gutsindishirizwa by'ubwaryo mu ijambo turumvamo ko ari igikorwa umuntu atikorera ahubwo akorerwa. Iki gikorwa rero umuntu akorerwa ntago kiri buze gukorerwa umuntu uwo ari we wese, keretse umuntu ufite urubanza gusa. Wenda uko tugenda dukomeza kwiga turagenda tubibona, tubona uburyo rwose gutsindishirizwa ari uburyo umuntu avanwa mu rubanza yashinjwagamo rwamutsinze rwose, ariko akagirwa umwere agataha amahoro atarimbuwe.
Okay, munyihanganire gatoya. Ndabona ya screen noneho ikunze. Gutsindishirizwa ni igikorwa gikorerwa umuntu wari utsinzwe n'urubanza binyuze mu kumugira umwere. Ku rubuga rwitwa Got Questions bari gusobanura gutsindishirizwa icyo ari cyo. Baravuze ngo gutsindishirizwa ni ukubarwaho gukiranuka. To be counted righteous ni ukubarwa nk'intungane cyangwa se kwemerwa nk'intungane. Ubibazweho rero tubona iri jambo gutsindishirizwa cyangwa se justification rituruka ku ijambo ry'ikilatini ryitwa justificare. Ntago ngira ngo ubwo tuba turi kwiga ibi bintu uze gutinda wenda kuri ibi ngo ikilatini cyangwa ibiki, ahubwo nagira ngo mvuge ubusobanuro bw'iri jambo nyine. Iyi justificare igabanyijemo ibice bibiri cyangwa igizwe n'amagambo abiri, igitwa justus bisobanura ngo righteousness cyangwa se ubutungane, hanyuma fikeya bisobanura to make cyangwa se kugirwa. Nuvuga ngo ni ukugirwa intungane. Nituvuga gutsindishirizwa ni ibintu bidatana no kuba umuntu ari intungane imbere y'Imana. Rero ndagira ngo tuze kureba ikintu Bibiliya yita gutsindishirizwa. Iyo Bibiliya nyine ivuze gutsindishirizwa ibivuze iki? Ndagira ngo muri iri somo icya mbere turabanza turebe ni iki Bibiliya yita gutsindishirizwa, ikindi kuki umuntu akeneye gutsindishirizwa n'impamvu atsindishirizwa. Ibyo ni byo turi bubonemo, hanyuma turebe ese bigenda gute kugira ngo umuntu atsindishirizwe. Umuntu ufunguye mikoro yayifunga. Bigenda bite kugira ngo umuntu atsindishirizwe cyangwa bica mu yihe nzira kugira ngo umuntu w'umunyabyaha bigere aho ahinduka intungane imbere y'Imana? Rero iyo tuvuze gutsindishirizwa nk'uko twari twabibonye, twabonye yuko ari uburyo umuntu wari uri mu rubanza agirwa umwere cyangwa se akagirwa intungane ntahanwe ajijijwe ibyo ashinjwa. Bisobanuye yuko gutsindishirizwa bigomba kuba ahantu hari urubanza. Ahantu hatari urubanza nta gutsindishirizwa. Iyo dusomye mu Baheburayo, Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 27, reka tuhasome. Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 27. Haravuga ngo kandi nk'uko abantu bagenewe gupfa rimwe hanyuma yaho hakaza urubanza. Bivuze ngo umuntu yagenewe gupfa inshuro imwe nyuma y'ubu buzima hagakurikiraho urubanza. Nuvanga iyo umuntu apfuye abategereje rwose igihe azahagarara imbere y'intebe y'imanza y'Imana, ubwo azabazwa ibikwiranye n'ibyo yakoze. Ndetse iyo turebye mu Baroma igice cya 2 bagaragaza yuko Imana nk'umucamanza muri urwo rubanza ngo ari izaca urubanza rutarebera rutameze nk'iz'abantu. Abantu bo bajya babasha gushinja abantu ibyaha bisa nk'ibyo bakora, ariko tuzi yuko iteka Imana izacira ku bakora bene ibyo ari iry'ukuri. Nubanga abanyabyaha bazajyanwa imbere y'urubanza rw'Imana kandi iteka Imana izabaciraho ni iry'ukuri, ntirizaba ribogamye, ntirizaba rigoretse. Itangiriro 18:25 haravuga ngo ntibikaguturukeho kugira utyo kurimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Umukiranutsi abakiranutsi bagahananwa n'abanyabyaha kirazira. Umucamanza w'abari mu isi bose ntiyakora ibyo kutabera. Hano ni igihe
Aburahamu yarimo asabira i Sodomu, arimo abwira Imana yuko nihagaragara umukiranutsi Imana itari buharimbure. Akavuga ngo Imana ngo kuko ari yo mucamanza w'abari mu isi bose, ababyemera n'abatabyemera, abateyisti n'abajya mu madini, abajya gusenga n'abatajya bajya gusenga, abantu bazwi muri sosiyete ko bari imoro n'abagerageza kwika gukora camouflage bakihishahisha, ngo abo bantu bose nk'Imana nizabacira urubanza. Bavandimwe, rero iyi ni inkuru mbi ku muntu w'umunyabyaha kumva ko urubanza ruzacibwa n'Imana. Byajyaga kuba byiza byibuze iyo ruba ruzacibwa n'umuntu mugenzi wanjye, kuko hari we nanere kuzamunyuraho nkamupfumbatisha nk'ibihumbi bitanu akandeka, nari kumunyuraho nkamwibutsa ko ibyo agiye kunziza nawe yabikoze. Ariko Imana irera, iyi ngiyi izajyana abantu mu rubanza. Ariko se bizagenda bite ngo aba bantu batsindure urubanza? Ni bande bazarutsinda urubanza ruzaba Imana yicayeyo ariyo mucamanza? Ibaze umuntu wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Bavandimwe, tuvuga ibi ni ibintu bikomeye, kuko Imana yaremye ibintu byose ngo ibireme ibyireme, Abakolosayi 1:16 uko bavuga. Ariko nyuma y'uko Adamu akoze icyaha, abantu twigometse ku muremyi twanga Imana, nk'uko twagiye tubibona tubona ukuntu umuntu ari umunyabyaha, tuhinduka abanyabyaha kubwo igicumuro cya Adamu, duhinduka n'abanyabyaha mu mitima yacu, twanga Imana tuyigomekaho, ku buryo uyu munsi umutima w'umuntu unezezwa no gukora icyaha no gukora iby'Imana yanga. Nyamara aba bantu n'ab'Imana yiremeye y'ubwayo, ku buryo rwose no kubizabacira urubanza ntago ari uko Imana yaje ngo yikubite mu bintu bitari ibyayo. Nyine wibaze nk'ubu ngubu, ntago umuyobozi wenda w'u Burundi yaza gucira imanza Abanyarwanda, ntibyashoboka. Ariko u Rwanda agomba guhana Abanyarwanda abashijije ibyo bakoze bitemewe mu Rwanda, kuko ni abaturage be. Urwo ni urugero rworoheje rw'ibintu byaha mu isi rutabasha gusobanura neza abavandimwe uburyo imbere y'Imana dukwiriye gucirwaho iteka kubw'ibyaha byacu twakoze tubikoreye Imana yo yaturemye, itagize uwigisha inama muri twe mu bwenge bwayo n'ububasha bwayo ikiremera umuntu utunganye, ariko bavandimwe tukigomeka kuri yo tukajya gukora ibyangwa nayo. Ibi rero byatumye twese tuba abanyabyaha, ndetse dutegereje kuzajya mu rubanza tukabazwa uko twabayeho dukurikije ubuzima bwacu bw'aha mu isi n'imibereho yacu imbere y'Imana yera kandi yatwiremeye, imbere y'Imana yanga icyaha. Impamvu rero dukeneye rwose, nyine icya mbere mu mpamvu dukeneye gutsindishirizwa, ni uko dufite urubanza kandi dufite umucamanza utabera Imana. Ngizitura umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze, ngizaha ababi ibikwiranye n'ibibi byabo, n'abeza ibitura ibyiza bikwiranye n'ibyiza byabo. Ngo ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvira iby'ukuri, ahubwo bakumvira gukiranirwa, izabitura umujinya n'uburakari n'amakuba n'ibyago nibyo zateza umuntu wese ukora ibyaha, uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki, Abaroma 2:8 kugeza ku 9. Iyo turebye muri Nahumu igice cya mbere 3:3, tuhabona inkuru mbi ku muntu umeze gutyo igaragaza uburyo Imana yera buha mucamanza. Yari se nakwizana ngo ku buryo ngo ni Imana igira neza, ngo ifite kugira neza kwinshi, ngo itinda kurakara, ngo ariko ntishobora gutsindishiriza umuntu utsinzwe n'urubanza. Ntibyashoboka. Ni ukuvuga ngo umuntu utsinzwe n'urubanza imbere yayo aratsinzwe, ntago izabihengeka, nk'uko abantu tujya tuvuga ngo Imana ngo nayo izabireba ngo ibone ko ngo nagerageje ugerageza, ntago uhengeka. Ahubwo rwose uwakoze ibibi aziturwa ibibi. Nguyu umucamanza rero duhagaze imbere yiwe, uyu niwe ngo uzacira imanza z'abantu akabacira imanza zitabera, zitagoramye na gato, zidashingiye ku marangamutima, ahubwo zishingiye ku kuri.
ari ukuntu bavandimwe kubera ubunyabyaha bwacu tujya twibwira yuko ahari wenda Imana izaba inyabyaha nkatwe ikagoreka urubanza hoya nguru urubanza rwayo muri Zaburi 99 haravanga izacira bari azacira bari mu isi imanza zitabera azaha amahanga imanza z'ukuri ntago zibera ntago zigoretse niyo mpamvu umuntu wese wakoze icyaha yagakwiye kwicara akamenya neza agategerezanya ubwoba kurimbuka igihe Imana izagaruka cyangwa se ubwo azaba avuye muri uyu mubiri nta handi azaba agiye rwose usibye gucirwaho iteka bihura n'icyo akwiriye ukurikije urubanza rw'Imana ikiranuka rero kugira ngo umuntu abintu atsinde nyine uru rubanza azarutambukemo amahoro akeneye yuko yaba ari intungane cyangwa se ari uwera icyo ni cyo cyamutsindishiriza uru rubanza ariko se twakwibaza ni ubuhe buryo umuntu yabamo intungane hari uburyo bubiri icya mbere ni uko yaba intungane atarigeze gukora icyaha atarigeze kumenya icyaha nta cyaha cyaranzwe mu buzima bwe ariko ubwo buryo ntibushobokera abantu kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ese byibuza mu bantu haba hari umuntu uzahagarara imbere y'uru rubanza byibuza akarutsinda ngo wenda ngo ubwo twe turi kuri Google Meet wenda nubwo twibonaho ibyaha ngo tube dufite abantu wenda b'icyitegererezo muri iyi si babayeho bumvira Imana oya abantu twese aho tuva tukagera dutsindwa n'urubanza muri Yobu igice cya 15 bavuga amagambo akomeye bavandimwe rwose yagakwiriye guca intege umunyamirimo wese uri muri twe wibwira yuko azakizwa n'imirimo ye maze akikubita imbere y'Imana boroga ahita akambira ngo ahari mukize kuko we yaba abonye neza ko rwose atabasha kwikiza Yobu 15:14 haravuga ngo umuntu ni iki kugira ngo yere n'uwabyawe n'umugore ngo abe umukiranutsi dore abera bayo ntabwo ibiringira ndetse n'ijuru ntabwo ritunganya imbere yayo nkaswe umuntu w'igicamuke wangiritse ubwo tumera ibyaha nk'amazi ngo ntibyashoboka ngo umuntu ngo ni igicamuke ngo yarangiritse rwose inyota afite mu buzima bwe n'iy'ibyaha niyo mpamvu abigotomera nk'uko agotomera amazi bavandimwe nimwumve ububi bwacu ukuntu bungana nguko uko tumeze abantu tuzahagarara imbere ya ruriya rubanza none n'uyu munsi twagomeza n'aka kanya twaguma kwibaza ngo ese ninde uzahagarara imbere y'Imana ngatsinde urubanza umva ukuntu muri mika 7:4 bavuga ukuntu tumeze imbere y'Imana ngo umwiza wo muri ameze nk'igitovu urushaho kuba intungane arutwa n'uruzitiro rw'amahwa umunsi wavuzwe n'abarinzi bawe ari wo guhorwa kwawe urageze noneho warumiwe bavandimwe umuntu nuko ameze nta muntu wabasha gukiranuka nk'uko Imana ikiranuka bitewe n'ibyo akora n'imirimo ye kuko imirimo yiwe ni mibi ndetse n'umutima we ni mubi uhora wifuza ibibi gusa kugeza iteka ryose rero abantu twese dutsindwa n'urubanza ngiyi impamvu dukeneye gutsindishirizwa nuko twakoze ibyaha dufite umucamanza utabera kandi nyuma y'ubu buzima hari urubanza kandi twese twamaze kurutsindwa niyo mpamvu ubu tutakwitsindishiriza dukeneye ko twatsindishirizwa rero bavandimwe niba bimeze bityo hari ubundi niba byashoboka ko hari utsindura urubanza cyangwa se hari urutsindishirizwa byashoboka gusa ni uko hari ubundi buryo Imana yamugiramo intungane maze akabasha gutsindura urubanza bidashingiye ku mirimo ye kuko imirimo ye yaratunaniye rwose ahari wowe ugiye kwibaza ngo ko mba muri korali ngo ko nsigaye njya guterana ngo navuye mu idini nsigaye nterana n'abera ibyo ngibyo ntibyakugira intungane muvandimwe Yuda yamaranye igihe kirekire n'abera agenda yumva ibyo bavuga akora ibyo bakora ariko arangararimbuka kubera ko yari umunyabyaha hari n'abandi benshi
bagiye rwose bishushanya n'abizera ariko mu by'ukuri imitima yabo itandukanye na Kristo. Rero nta muntu wabasha kwitsindishiriza ku bw'ibyo akora. Niyo mpamvu hakenewe udutsindishiriza cyangwa se uburyo twahindurwa amabere cyangwa twahindurwamo intungane kugira ngo twemerwe n'Imana. Rero hari imirongo imwe n'imwe tugenda tubonamo abantu babaye muri iyi si. Twavuze ko abantu twese turi abanyabyaha tutatsindura urubanza, ariko hari imirongo tubona mu byanditswe byera igenda igaragaza abantu batandukanye bagiye bababera imbere y'Imana cyangwa se bakaba intungane imbere y'Imana, bakaba rwose batagihabarwaho ibyaha byabo, batagiciriweho iteka kuko Imana, kuko batsindiwe uru rubanza rwari kuzabarimbura. Abakorinto ba kabiri igice cya mbere, reka mubasomere mwumve. Murongo wa mbere, avuga Pawulo wagizwe intumwa ya Yesu Kristo nk'uko Imana yabishatse, na Timoteyo mwene data turabandikiye, mwebwe abo mu itorero ry'Imana ry'i Korinto n'abera bose bari muri Akaya hose. Uru rwandiko rwari rwandikiwe ngo itorero ry'Imana, ngo rwandikiwe abera bose, intungane zose ziri muri Akaya. Bari abantu bazima bari busome uru rwandiko. Ibi turabibona no mu Befeso igice cya mbere umurongo wa mbere, Pawulo wagizwe intumwa ya Kristo Yesu nk'uko Imana yabishatse, ndabandikiye mwebwe abera bari muri Efeso bizera Kristo Yesu, ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwana no ku Mwami Yesu Kristo. Abefeso rimwe rimwe, ngo yari yandikiye abera bari muri Efeso bizera Kristo Yesu. Aha rero tubona ko muri isi bishoboka ko umuntu yaba uwera, bishoboka ko yatsinda urubanza rw'ibyaha bidashingiye ku mirimo yiwe, ahubwo mu bundi buryo tugiye kureba ari nabwo buryo tubona ibyanditswe byera bigaragazamo ko umuntu yabasha kubamo intungane akemerwa n'Imana. Ni gute umuntu atsindishirizwa? Tugiye kureba uburyo Imana yo bwari itsindishiriza abantu ikabahindura intungane, ikabemera imbere yayo nk'abakiranutsi, ibahanagweho ibyaha byabo byose, bityo rwa rubanza bari batsinzwe bakarutambuka amahoro kubera ko batsindishirijwe ku bw'ubuntu bw'Imana. Ibi ngibi Imana ibikora itirengagije guhana icyaha, ahubwo inaciye urubanza rw'ukuri igahana ibyaha bya muntu. Bavandimwe, ntago ari ibyaha bindi abantu bajya batwarwa n'amarangamutima bagatangira kuvuga ngo urumva ngo Imana ngo izareba yuko ngo natuye, watuye se izabireba ikurimbure, kuko amaturo avanze n'ibyaha ntacyo amaze. Ngo izareba yuko ngo nakoraga ibi n'ibi n'ibi ngo nafashaga abakene, izabireba ikurimbure, ahubwo umva bizababarira n'aba ngaba. Naba Imana yahaniye ibyaha byabo ikabibahanaguraho rwose ikababara nk'intungane, bityo bakaba batsinze urubanza ku bw'Imana, kubw'uko Imana yo ubwayo yababariye. Turaza kureba mu byanditswe biri mu Baroma ibice bitatu, hamwe twasomye n'ubundi kuva ku murongo wa 21 kugera ku murongo wa 31, turaza no kugera mu gice cya kane ho gatoya, ndagira ngo tuze kunyuramo twihuta. Reka tubanze dusome mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 33. Haravuga ngo ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ari izitsindishiriza. Mwumve, ninde utsindishiriza abantu? Imana y'ubwayo niyo itsindishiriza. Wumva wa mucamanza, wa mucamanza utabera niwe wenyine ubasha gutsindishiriza umuntu akamugira intungane. Rero kuva ku murongo wa 21 w'igice cya gatatu haravuga ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahantu ari byo biguhamye. 22 ni ko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro. Mwumve hano ngo hari uburyo Imana igiramo abantu intungane bidashingiye ku bikorwa byabo cyangwa ku mirimo yabo, ngo ahubwo bishingiye ngo kwizera Yesu Kristo, ngo ni ugukiranuka kw'Imana abizeye bose. Mwumva bahabwa uku gukiranuka, ntabwo ari ukwabo, ni ukw'Imana. Righteousness of God, Imana ibabaraho gukiranuka kwayo kutari ukwabo.
ngo yaraguhishuye inahishura uburyo igutangamo. Hano bari no kuduhishurira ko itagutanga binyuze mu kubahiriza amategeko, ngo icyakora amategeko ahamya uko gukiranuka. 22 rero bakavuga ngo abizeye bose ngo bahabwa uku gukiranuka kw'Imana, bakabiheshwa n'iki? Ngo bakabihabwa ngo kubwo kwizera Yesu Kristo. Mwumve hano ikintu gikomeye, ngo abizeye ko Yesu ari we Kristo, aba bantu babarwaho ubutungane bw'Imana. Bivuze ngo umuntu ushaka kuba intungane nta kindi akora, ntiyiringira imirimo ye, ngo ahubwo yizera ko Yesu ari we Kristo. Mwumve ukuntu muri Yohana wa mbere igice cya 5 bavuze, bari kuvuga kuri iki kintu. Bavandimwe baravuze ngo uwizewe wese yuko Yesu ari Kristo niwe wabyawe n'Imana. Umuntu wemera ko Yesu ari we mucunguzi, ari we waje mu isi akabarwaho ibyaha by'abantu be, akabizira, ku munsi wa gatatu akazuka, ubu akaba yicaye iburyo bwa Data. Umuntu wizera ko ibyo ari we byakorewe, umuntu wizera ko kubw'ibyo azemerwa n'Imana 100%, uwo nguwo ngo abarwaho gukiranuka kw'Imana. Mwumve ngo ibi bintu rero bireba nde? Ni bande Imana ibaraho gukiranuka? Ubundi ni bande iki kintu kireba muri iyi si? Ngo umuntu ushaka kuba intungane imbere y'Imana abiheshwa gusa n'uko yakwizera Yesu Kristo. Noneho ngo ibi bintu ngo ntavangura, ntatandukaniro, nibijya bitandukanya abantu ngo bibe bireba abantu bamwe, ngo birebe wenda abo muri Great Joy, ntibireba abo muri Covenant, ngo birebe wenda ab'inzobe, ntibireba ab'igikara, ngo birebe wenda bagufi, ntibireba barebare, oya, bireba abantu bose. Ngo ntatandukaniro, kubera iki? Umurongo wa 23, ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Abantu bose aho bava bakagera bakoze ibyaha, amakiro bafite namwe ni uko bakwizera ko Yesu yapfiriye ibyaha byabo, maze bakabarwaho gukiranuka kwa Kristo. Akumyenda kane, aba banyabyaha wumve mu buryo Imana batsindishiriza, ngahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa. Mwumve hano bageze mu murongo wa 24, bahindura inyito y'ibyo bari bavuze byo kugira abantu intungane cyangwa se kubarwaho gukiranuka, bahita babyita ngo ni ugutsindishirizwa. Ngo aba bantu b'abanyabyaha ngahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana ibibahereye ubusa, nta kintu na kimwe bakoze. Bavandimwe, si uko aka gakiza nyine ari ak'ubusa busa gasuzuguritse kari aho kari cheap? Oya, ahubwo karahenze ku kigero cy'uko nta mwana w'umuntu wabasha kukariha. Niyo mpamvu Imana yashimye gutanga Kristo ngo aze yishyure ikiguzi cyose cy'ibyaha by'abantu be, maze abazamwizera bazabarwaho gukiranuka kwe batsindishirizwa imbere y'Imana ibibahereye ubusa, bo ntacyo batanze, kuko ibyo basabwaga gutanga byose Kristo yarabitanze. Ibibahereye ubusa. Bavandimwe, ndagira ngo ibintu mu bice akarongo murebe. Imana y'ubwayo byayisabye ko umwana wayo aza mu isi agapfa kugira ngo ibi bintu bibonerwe ubuntu, bibonerwe ubusa. Hari umuntu wigeze kuvugana utarizera arambaza ngo ntumbwire ko nawe wabaye umunyabuntu. Mwumve umunyabuntu wa nyawo uwo ari we? Nguyu mu murongo wa 24, ntabwo ari umuntu. Ngahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo, Imana niyo nyabuntu, ngo ibibahereye ubusa ntacyo bakoze. None se bishoboka bite ko Imana yafata abantu bari batsinzwe n'urubanza ikabatsindishiriza? Kandi twabonye muri Nahumu 1:3 ko itatsindishirizwa n'utsinzwe n'urubanza. Ntitwari twabonye ko twese dutsindwa n'urubanza se? Mwumve impamvu rero biri buze gushoboka. Murongo wa 24 n'ubundi ngo kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo, muri Yesu Kristo. Nuvuga ngo ibi bintu bishoboka gusa ku bantu bacunguwe na Kristo cyangwa se abo Kristo yasimbuye, abo yiguranye, abo yagiye mu mwanya wabo, abazi neza ko igihe Kristo yari ku musaraba atari ahibereye, yari ahababereye. Ntiyari ahabereye undi muntu, yari ahakubereye, yari ahambereye, yari ahimazira ibyaha byanjye, nyamara we nta na kimwe yigeze akora.
Rero aba Kristo yapfiriye, yapfuye mu mwanya wabo kugira ngo bo batazapfa. Muri ubwo buryo bo bakurwaho rwa rupfu, baba baratsindishirijwe, bemerwa n'Imana nk'intungane kubw'uko Kristo yabacunguye. Uyu rero Kristo mu murongo wa 25 kugera kuri 27 kugera kuri 26 bahita bagaragaza ko ariwe Imana yashyizeho ngo abe impongano cyangwa se igitambo cy'ibyaha by'abamwizera, ngo abe igitambo cy'ibyaha by'abantu be, ntabwo ari iby'abantu bose n'abapagani batazizera. Oya, niyo mpamvu bavandimwe, iki kintu cyo kwizera ari ikintu gikomeye twabonye hano hejuru. Bavuze ngo abahabwa ubu butungane n'abizeye Yesu Kristo, ngo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo bibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo. Ntabwo yabacunguye mu bukene, ahubwo ngo yabacunguye ab'impongano y'ibyaha by'abamwizera, by'abizera amaraso ye. Aba nibo batsindishirizwa. Ngo ibi rero ngo Kristo yatanzwe nk'impongano kugira ngo Imana yereke ibabarire ibyaha, ngo ariko kandi mu kubabarira ibyaha inerekane gukiranuka kwayo, kugira ngo ibabarire ibyaha itirengagije gukiranuka kwayo. Yuzurije ubutabera bwose kuri Kristo, ihana ibyaha by'abantu be bo mu gihe cya mbere ndetse no muri iki gihe, ibihanira muri Kristo kugira ngo izabababarire cyangwa se ibababarire. Maze aba bantu ntibareke gusa yirengagije ibyaha byabo, ahubwo ibareke kuko yahamye ibyaha byabo muri Kristo, bityo ubutabera bwayo bugendane no gukiranuka kwayo n'imbabazi zayo. Uyu niwe Kristo wahaniwe ibyaha by'abantu. Mu murongo wa 28 mwumve ukuntu nyine bahita bavuga ibintu bikomeye hano. Bahita bavuga ngo 27, none se twakwirata iki? Ni iki noneho twakwirata? Tubustinge mu buhe buryo? Tubustinge mu buhe buryo bavandimwe? Mu cyongereza bavuga ngo then what becomes our boasting? It is excluded. Ni ukuvuga ngo umwirato wose umuntu yagira, ubwiyemezi bwose, ibyo yakumva yirata imbere y'Imana ngo kubera ko ngo yabaye intungane, ngo nta na kimwe yirata, ahubwo bavandimwe duhora imbere y'Imana tuyishima, tuyishima tumeze nk'aho muri imbere y'imyongo, ndaguhimbariza imbabazi wangiriye ukanyuza ibyaha nakoze. Ntabwo ari uko twubahiriza amategeko, si byo byatumye tuba intungane, ahubwo nuko twizeye igikorwa cyuzuye Kristo yakoze ku musaraba, maze twemerwa nk'intungane. Iki ngiki ni cyo Pawulo yabwira abantu, akababwira ko ibingibi aho biri mu mutima birimo nta bwirasi bubamo, ahubwo habamo kwicisha bugufi no guhora bashimira Imana. Bavandimwe, iki ni ikintu gikomeye Imana yadukoreye, cyakaduteye rwose guhora turi imbere yayo tuyihimbaza. Makumyabiri n'umunani, kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera atari imirimo itegetswe n'amategeko. Mwumve ngo uburyo umuntu agirwa intungane ngo ni kubwo kwizera, si imirimo itegetswe n'amategeko. Umva ikibazo rero Pawulo hano ahita yibaza ku murongo 29. Ngo mbese Imana ni iy'Abayuda bonyine, si iy'abanyamahanga nabo? Yee, ni iy'abanyamahanga nabo. Aha wenda wakwibaza ibi bintu, kuki atangiye kwibaza ibi bintu ngo si Imana ni iy'Abayuda bonyine cyangwa ni iy'abanyamahanga nabo, agahita ajya kuri uyu mwanzuro w'uko yaba Abayuda n'abanyamahanga bose Imana yabo, Imana ari imwe. Yewe ntago n'abasenga ibiti bari mu mashyamba hirya no hino, yewe n'abari mu Rwanda n'abari he bagisenga ibindi bigirwamana bita ko ari Imana, Imana iracyari imwe, ni nayo izabacira urubanza. Ibyo biti ngo ntibizigera bibasha kugira icyo bibafasha.
n'ibindi birukankiye babihimbaza. Rero Pawulo ari kuvuga uburyo umuntu agirwa intungane kubwo kwizera ko Kristo yapfiriye ibyaha byiwe byose, akabarwaho gukiranuka kw'Imana, atari uko uyu muntu ahindutse intungane mu migirire ye, ahubwo kuko abazweho ubutungane bwa Kristo. Kristo niwe wabashije kumvira Imana byuzuye kugira ngo abantu biwe bazabarweho rwose gukiranuka kuzuye imbere y'Imana, ndetse agandukira Imana no mu rupfu rwe kugira ngo abantu b'Imana batagomeza kubarwaho ibyaha byabo kuko Kristo yabipfiriye abizera. Hano rero Pawulo ari kwibaza ngo se ibyo byaba bireba Abayuda bonyine, nibo baba bakira bizeye gusa? Oya, ahubwo mvuga ukuntu asoza avuga 30 ngo kandi ubwo Imana ari imwe, niba Imana aba bantu bafite ari imwe, niba Imana y'ukuri ari imwe, iyo basenga ari imwe, ngizatsindishiriza abanyamahanga kubwo kwizera Kristo, kimwe n'uko izatsindishiriza Abisirayeli nabo kubwo kwizera Kristo. Hano turabonamo rwose uburyo rwose Imana igira abantu intungane imbere yayo. Tukabona ko Pawulo hano ari kugaruramo iki kintu cy'uko ngo ibi bintu bireba abantu bose, ntibireba igice kimwe cy'abantu muri iyi si. Niyo mpamvu umuntu wese uvuga ko yatsindishirijwe akaba atavuga yuko yatsindishirijwe kubwo kwizera, bivuze ngo uvuga ko akizwa n'imirimo Imana asenga simwe niyo muri Bibiliya, kuko iyo muri Bibiliya ihamywa ariyo y'Abisirayeli ndetse n'abanyamahanga ngo izatsindishiriza umuntu wese kubwo kwizera. Uzatsindishirizwa mu bundi buryo azaba atsindishirijwe n'ikigirwamana si Imana y'ukuri. Nicyo hano bari kuvuga mu murongo wa 30 ngo niba Imana ari imwe, ngo izatsindishiriza Abayuda kubwo kwizera ndetse n'abanyamahanga nabo ngizabatsindishiriza kubwo kwizera. Rero bavandimwe, nyine uku gutsindishirizwa ni ingingo ikomeye ku buryo guhusha gutsindishirizwa kukuri tubona mu byanditswe byera ari ugusenga indi mana itari y'ukuri, kuko Imana y'ukuri yo hano bari kugaragaza ko ngizatsindishiriza abantu bose kubwo kwizera. Buri muntu wese izatsindishiriza nuko yizeye Kristo. Utarizeye Kristo rwose uwo ntazatsindishirizwa, ahubwo umujinya w'Imana uguma kuri we. Rero niba mubyumva, Imana yakoze ibikenewe byose byuzuye muri Kristo, imuhanira ibyaha by'abantu biwe byose kugira ngo aba bantu bemerwe n'Imana, babarirwe ibyaha byabo n'ibizera Yesu Kristo. Nta ruhare rw'umurimo wabo n'umwe, nta ruhare rw'igikorwa cyabo na kimwe, yewe nta n'uruhare rw'umuntu uwo ari we wese rwabaho mu kugira ngo umuntu atsinde urubanza rw'ibyaha, keretse gusa kwemera no kwizera umurimo Imana yakoze wuzuye. Ariko se twakwibaza, uko sibyo ntibyatuma umuntu yirengagiza kumvira Imana akajya avuga ati ubwo natsindishirijwe nta kibazo? Nicyo rero Pawulo hano yavuga ngo 31 ngo mbese none duhinduza ubusa amategeko kubwo kwizera? Ntibikabeho, ahubwo turayakomeza. Bavandimwe, abantu batsindishirijwe ngo bajye bakomeza amategeko y'Imana, ariko ntihajya haca akantu na gato mu mutwe wabo ko kwishuka yuko bazemerwa kubwo kumvira amategeko, kuko Pawulo aravuga ngo duhamije yuko umuntu adatsindishirizwa no kwizera, adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishirizwa no kwizera. Mbere y'uko nsoza, wenda twakwibaza tute se abantu babayeho mbere ya Yesu, niba umuntu ubabarirwa ibyaha by'akaba intungane imbere y'Imana ari uwizera ko Yesu yapfiriye ibyaha byiwe byose, akizera ko Kristo yumviye Imana kugira ngo abarweho gukiranuka, none ubwo ababayeho mbere ya Kristo bo byagendaga bite? Hano nabyo bahita babigaragaza yuko ngo rwose nabo ngo batsindishirizwaga no kwizera. Mu gice cya 4 ngo niba ari uko biri twavuga iki kuri Aburahamu? Niba abantu batsindishijwe no kwizera atari ukumvira imirimo y'amategeko,
kwizera Yesu Kristo, kwizera amaraso ye yamenwe ku bw'ibyaha byacu. Ubwo twavuga iki kuri Aburahamu sogokuruza ku mubiri, sekuruza w'Abisirayeli ku mubiri? Ngiyaba Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo, aba afite icyo yirata. Ubundi agakiza k'imirimo kazana umwirato, kazana ukwishongora ku Mana. Nicyo Pawulo yavuze amaze kuvuga ko abatsindishijwe n'ubuntu ntacyo bafite birata imbere y'Imana, ahubwo bahora bayishima. Rero gatatu babonga ibyanditswe byera bimuvugaho iki, kugira ngo twumve uburyo yatsindishirijwe. Ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhwanirizwa no gukiranuka. Ngo icyatumye abarwa nk'intungane imbere y'Imana ni uko yizeye, ntago yakoreye ijuru. Ngo kuko ukora ibihembo bye ntibimuhwanira no guhererwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu. Ariko udakorera ijuru, udakora, ahandi mvuga udakora, ntabwo ndi kuvuga umuntu uba mu byaha utitaye ku byo guhinduka, ahubwo ndavuga umuntu utagira ikintu na kimwe akora mu buzima bwe yibwira ko aricyo kizamujyana kwemerwa n'Imana, aricyo kizamutsindishiriza urubanza rw'ibyaha. Oya, utagira ikintu na kimwe yishingikirizaho mu byo akora ko cyamugeza mu ijuru. Aburahamu yakoze imirimo myiza rwose, yumviye Imana, yumvira amategeko y'Imana, ariko ngo nta bari kumubarira ngo mu bantu badakora, nyine ntiyigeze akorera ijuru. Ibyo ntiyabikoraga ari gukora ngo azemerwe kubw'imirimo ye. Ngo udakora rero ngo ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, ngo nguwo kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Ngo mwumve, Aburahamu nawe yizeye utsindishiriza abanyabyaha, maze kwizera kwe kumuhwanirizwa no gukiranuka. Niyo mpamvu Yesu ari kuvuga ngo Aburahamu yizeye Imana, ibyo ngibyo bingana neza neza nuko yabakiranutse izana ku ijana imbere yayo. Si we gusa, ngo ahubwo na Dawidi yeruye amahirwe y'umuntu uw'Imana ibaraho gukiranuka. Mwumve bavandimwe, Dawidi wa wundi abantu bajya babeshyera ngo icyatumye ngo Imana imwemera ngo ni uko ngo yajyaga ngo buri cyaha cyose ngo aryamira amajanira ngo agahita asaba imbabazi aciye bugufi cyane, ngo yicishije bugufi. Oya, ibyo ni byiza, yarabikoze, yababajwe n'ibyaha bye warabyatura, ariko si cyo gituma yemerwa. Nawe ubwo ahamya ko abemerwa imbere y'Imana atari abo, ngo ahubwo yeruye amahirwe y'umuntu Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo, ati hahirwa ababarwa ibicumuro byabo kandi ibyaha byabo bigatwikirwa, hahirwa Uwiteka atazabaraho icyaha. Soza rero muvandimwe, nta kindi cyabasha kugukiza imbere y'Imana keretse kwizera ko Kristo utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha kugira ngo muri we uhabwe gukiranuka kw'Imana. Abizeye ko Yesu yabapfiriye babarwaho ubutungane bw'Imana bwuzuye, bakemerwa n'Imana, bakaba baratsindishirijwe, maze kwizera kwabo kukabahwanirizwa no gukiranuka. Aba babonera ubugingo muri Kristo gusa, si mu mirimo yabo, si mu bikorwa byabo cyangwa mu kindi kintu icyo ari cyo cyose, ahubwo ni mu murimo uhagije Kristo yakoze wuzuye. We waje mu isi akabaho yumvira Imana, we wapfuye azira ibyaha nta na kimwe yigeze akora, kugira ngo abantu be bazahabwe ubugingo buhoraho. Ibyo rero ubihamya mu mutima we, akemera ko ibyaha byo byose Yesu yabihaniwe, akihana agahindukira Kristo akamwizera, uwo muntu ni we utsindishirizwa akabarwaho gukiranuka, atsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana kubwo kwizera, abiherewe ubusa na kimwe yongeyeho kuko yacunguwe n'amaraso ya Kristo. Ese wizeye ko Kristo yapfiriye ibyaha byawe? Waratsindishirijwe, uri uwera, uri intungane koko, uzanyura imbere y'ubutabera bw'Imana wemye koko, uzahanyura, uri muri uwo mubare w'izo ntungane zizajya kubana n'Imana by'iteka, cyangwa utegereje gucirwaho iteka kubw'ibyaha byawe? Ndakwinginga ngo muvandimwe, ntiwishuke, ntiwishuke ko ahari wende utwo turimo ukora, utwo turimo tungahe tubiri urimo ukora wishuka, ahari twazakujyana mu ijuru. Si niba nkubuza kudukora, yewe udukore rwose, ariko umenye ko nudukora ari two wiringiye ko tuzakujyana mu ijuru. Icyo ngicyo nacyo ubwacyo ari icyaha mu bindi, kuko wahinyuye ubuntu bw'Imana. Rero ukuri kw'ibyo tubona hano mu byanditswe byera, nk'uko twakomeje kubireba, ni uko abatsindishirizwa imbere y'Imana ari abizeye Kristo.
abandi b'Imana izabaraho ubutungane bwa Kristo, ibatsindishirize mu rubanza ntibacireho iteka, kuko batakibarwaho ibyaha byabo kuko byabazwe kuri Kristo. Kuko ubutungane basabwa bwuzuye babufite kuko babazweho ubutungane bwa Kristo. Mwami, ndakwinginga kugira ngo mwami komeze rwose kuduha kunezererwa uyu murimo utangaje w'uburyo mwamutsindishiriza abantu bawe. Ndetse ndasabira umuntu wese utarahabwa ibi byiringiro kugira ngo mwami kubw'ubuntu bwawe uzamuhe kwizera rwose, maze nawe agirwe intungane, nawe yemerwe nawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.